Ikaze uyu munsi tugiye kureba uko washyira ifoto muri text ukoresheje Adobe Photoshop. Ubu buryo bwitwa clipping mask, tuba turi bukoreshe clipping mask. So cyambere katuzane ifoto muri Photoshop, ushobora kugenda kuri file ukakanda kuri open ukazana foto, cyangwa ukaminimizinga ukashaka ya foto yakiri muri pictures, noneho ukayifata ukayimanura muri Photoshop ukayifungura. So iyo foto hari igihe wayizana ifite hano ingufuri, ni ukuvuga ngo iri locked. So igihe iri locked wakanda kuri double clicking then ukakuraho iriya lock. So iyacu ntabwo iri locked. Noneho ikintu turi bukore ni ukukanda kuri type tool tuka type. So tugiye kwandika ijambo nature, then okay. Igihe ushaka kongera size cyangwa se kugabanya size, ushaka kugenda kuri edit, free transform, noneho ukaza mu mpande z'iyi text, then ugakoresha shift kugabanya cyangwa se kongera iriya size ya text, then ukakora okay. Ikindi rero ugomba kumakinga sure ko text uri mukoresha eri bold, ifite umubiri munini ku buryo ya foto yashobora kugaragaramo neza muri text. Then step iri bukurikire ni ugufata iyi layer ifite foto ukayizana hano hejuru kuri text. So ubu ngubu dufite foto na text, ariko dukeneye noneho ifoto layer eri bukore background. So layer eri bukore background hano tagenda kuri rectangle layer, then creating hano layer, then iyi rectangle, takoze ibiri. Iyi rectangle rero tukayihereza ibara, so selecting ibara mu hano, wenda koresha iri ngiri. So ubu ngubu iyi rectangle layer twayishyira hano inyuma kuri background. Kiri bukurikire rero dushobora kugenda hano kuri layer ifite ifoto, then tuka right clickinga tukakanda kuri create clipping mask, cyangwa se tukaza hano hejuru tukakanda hano kuri create clipping mask. Noneho ubu ngubu murabibona ko dufite ya text yacu ifite foto mo imbere. So ushobora no kumuvinga foto, cyangwa se ukagenda kuri text layer ukayimuvinga ukayishyira ahantu ushaka. So after kumuvinga ukayishyira ahantu ushaka, ibi ngibi text layer na image layer cyangwa se layer ifite ifoto, wakanda kuri shift ukakanda kuri ya layer, noneho zombi zikaba ziri selected. Murabona ko hano hari aka arrow ka pointing down kagaragaza ko iyi layer iri clipped to the text layer. So bivuze ko ya layer ifite ifoto igomba kuba hejuru ya text. So after kubiselectinga byombi, ushobora kukanda hano kuri link layers, noneho ubu ngubu waba ushobora kumuvinga ziriya layer ziri zifatanye. Ikintu rero kiri bukurikire ni uko ya layer ifite text uyikanzeho yonyine, ushobora kugenda kuri FX
ukahindurira wenda drop shadow, ukadropinga shadow, hano ugashyiraho drop shadow, cyangwa ushobora no gushyiraho stroke kuri iyi layer, stroke iyo ushaka iyo ariyo yose, ushyiraho stroke color iyo ushaka, then okay, kongera na size ya stroke cyangwa se ukayigabanya, kubera ko hari igihe ibice bimwe bya foto biba bitari mu kugaragara, so ugakanda okay, ukaba ufite ya layer yawe iri clipped muri ya foto yawe iri clipped muri text layer. So background wa making sure ko washyiraho background uzi neza ko yaba iri bugaragare, so wagenda ugerageza ama backgrounds atandukanye ukareba background yashobora kugaragara neza kuri ya design yawe waba wakoze. Murakoze gukurikira, so tibajye gukora share, subscribe, like na comment.